Wish you would have. Kristo wakoze cyane kandi nishimye nyine thank you kunzirikana iminsi yose uruho agaciro ku buzima bwanjye kandi urabizi ko nkunda ndagukunda cyane ese wowe Kristo wawe musuhuzanya gute cyakarimba kibigutwaye wowe Nduva mbangamye kuba n'imbere ya Best utari uwanjye ariko urasetsa Happy birthday to you. Happy birthday to you. Titi, hano gatoy. Titi. Happy birthday to you. Dona ka mikoro hano. Kita cheneye mikoro. Dutizi. Acheneye mikoro. Oya iri. Na família, na chani. Ele papa. Ora me envolve mais. Se brise mais indi. Não sei que nem mano. Aí nem a oé. Gente magaradi, esse vamos ir no sangue. Tu acha que se cumprir com a tiro que tu quer? Só de novo tu quer algo chonze. Angolio, mojo que te gura se brise, tu que te gura me indi. So we love you so much. Eu quero que a gente só um happy birthday, basically. Okay. Leo batagira ngo ndabeshya dore. Mu ndebe. Sibyo? Uri best wa bosses? Akuse babo. Wa uri best wa bosses ngabona be. Cyangwa uri best wa Petero? Agira bangaze. Afite umwe. Amba, uri ufata boroza. Ibintu byose giye kuvuga uvuge mu izina rya best. Niwe bidushyiremo. Nesse vinho a rubis babu. Como brava besti. O Iaco. Que vinho viri bom peo. É gema bis. É babis. Me mas rata. O rukundo go comer eche za kuiti o rugo rico vai. É rico família, bem não. Besta, vamos para o rugo eche za. Na na família rico é aí jezemo. Cyane ubwo batangiye kumushinja gurukundo rwo kumerekeza kwisi uvuga ngo najya guherekeza beste hoya aramerekeza ariko nta gahunda twe dufitanye yo kumerekeza no barambwi ngo gufite gahunda ndabwanga najya kwisi ngo eh okay unese ngo aretse nka guherekeza ariko hoya ngana ariko kumbi mwabipanze yego nyine ndategura subiye biga niyo mpamvu bamusemo mu bana umutwe w'inkuru By the way, happy birthday once again. Turagukunda. Turakwishimiye dore uracyarya keke nyine nizi gusigamo nyine bizatuzashimira Imana kuko umaze kurya nyinshi pe. Ndabeshye kira. Kira man happy birthday. Nawe nyine nakabe nanjye naje ariko urumba twaguma no gutungura nyine nyambo icyarimwe surprise ebyiri muri televiziyo imwe. Ariko buri yanga buri barare bari cyo rivuze. Ubu ngakabara ku mutuku wese mu ko bashiraho. Umva nuko wangiye ngunda umutuku n'umweru. Cyane hanyuma pinkies pinki nyine ntakiriho yose irihe n'umuhondo n'umuhondo ni nka jone ni nka jone ni hafi ya hafi aho ngaho wihanganira bishaka no gushyira amabara yawe ngo wengo sana jone umva umuntu wo mu ijoro ngo sa jone bebe iyo bebe sivuye hanyuma gashokora shokora nyine ni shokora nyine se ntago ubibona ariko se titi ugira aba besti bangaye wowe umwe umwe yego Ni ngombwa kugira best umwe se cyangwa urashobora kugira best benshi? Biterwa nyine nawe nyine tu. Ngiye nahuje n'umwe tu. Ni iki cyakukuruye se kugira ngo abe best umwe wenyine? Kwahuye na benshi? Ni iki cyankuruye? Ikintu cyankuruye nyine si umwana mwiza n'ubu bibona. Nabibona niko wasanga arahubona ntabona. Mu bwana bwiza bwe. Ntese nkuri umva nk'ubwo wamuherekeje nyine. Nta guherekeza ara?
Nuko nyine uta. Nibyo nyine nkubwira ati ari byo ntabona. Niho nyine muburira amanota. Ahubwo ari twatwanahatanyesha. Yewe, siringi wayijyamo. Watsindwa bigitangira, dore hari abasirikare bapfu rugamba rugitangira. Nahita mpfu rugamba rugitangira. Hari abantu benshi bakunda kwibaza yuko mukundana cyangwa muri aba best titi. Sisi twabisubije, tuzadora tubisubiza. Mwabisubije gute? Nyine uko atari ibyo ari best friend wanjye. Ndamukunda ariko mukunda urukundo rw'aba best friend. Nyambo ntago agira aba best friend babiri. Ngira best friend nguyu. Nyine ntago wabasha babiri se. Ciao ubwo subwo byabyagenze ute sinzi. Ngo byabyagenze gute? Anje nzi ko mu buzima busanzwe umuntu agira aba best be. Nange niko mbi. Ya abo ngabo niba bandi ba matayito bino byateye ati twino. Ngo bestie, ngo make up keke kandi ntago twe duhana titire nyine ibyanyabyo. Nyine oya umuntu abafite best friend benshi regarding step aro muziranye hari inshuti yari na best friend so ibyo ni ibintu bireyo bigenda bitandukana kuburyo umuntu agira best friend umwe mu buzima nyine biterwa nyine we yavuze ka ringenge nyine na nyine yego niwe wenyine bamubaje ngo na wundi wagira tuhoya eh ubwo nyine niwe eh wowe ugira umwe buze byaje ryari ugira byaterwa byaje ryari byaje ryari ibike kuba best friend kumwe titi akaba ari wenyine best friend ushaka umwaka cyangwa kwezi ushaka umunsi uyigora na babo okay basa umwaka nta kibazo umwaka neze ubibonye kuva ryari asa ari byabereye se mu gikari ntabonye ntibikitse bijya gutangira urumva nge mwanyeretse ibihari simubibonye ibintu bya besi simubibonye umwaka nibwo twabironcinze ariko byatangiye iki nyine iki hasi wumva kirama byatangiye iki byatangiye 2022 na ego na rimwe 2021 ubwo hari habaye iki kugira ngo bitangire umunsi wa mbere muhura kwanza kirama kutarize ndizwe n'iki nyine nabonye nago nta nyine umeze nk'ubusirikare bira birori buri gukina byakugiye mu mana ubwigirije umutima cha biragoye ko subwo nari ako ari no kurira nawe kurira kwirizwa basi mese ni acting acting abasi uzukuri uzukuntu bisa nabi kuri televiziyo ndindi gukureba ngavuga se this nigga yabaye iki oya ariko nishimye ntabwo wishimye abantu babyanditse muri comment ati kirama ntabwo yishimye ngameze nk'uwari ubizi ngo yameze nk'uwari ubizi ngo wagira ngo ntabwo narimbye ndabona surprise zose ziri kumbaho ntabwo na kanunu habe nakwa kanunu nakeke nabibonye karerega mu kiganiro bagukoreye nabwo nta kintu nyine ese bigeze ubona nabwo ndira ufite ikihe kibazo ako basi we emosiyo zarakwisha cyangwa wenda rizajya munda nitwabimenye oya marira twarize rero twarize amarira y'ubukene turi amarira y'akababaro y'agahinda ubukene burasitsa rero ubu nama we kongera gushinyagura kandi witwa Kiraman ubundi se ariko abaho n'amarira y'ibyishimo mara byishimo izo emosiyo ntabwo ziyazidufata twebwe ushimijwe ukarira ukishimo ukarira ok basi amarira ya film acting yego izindi muri film cyakoze nyambo mbaye kurema gukoze mu ntoki nagende muri film ariko ubundi Kiraman reka ngusaba akantu kamwe ndakwinginze mu byubahiro byawe niba nta kintu bigutwaye gurana umwanya na titi wallahi peki mushaka ko tubura oya wibwo nukubera ko nta kintu bimutwaye eh cyangwa mba kibigutwaye wowe nduva mbanga me ko ni imbere ya best utari uwanjye ariko urasetsa eh best arasetsa eh no no atere no twangushye ni gahunda kandi mukana no twangushye akira nawe utwawe zana ngo eterekaho niko bigomba kugenda ariko safi madiba ari umuhanzi koko ati bazi iyo nzobe Nesubi ni iki? Ni igikara. Ni igikara ni nkande. Ni nge wegeza ni. Muri yo kamera ni izo bintu bingiyo. Agakeke nta kibazo umwana yavutse wa kane. Idaburiye irwane humo bumukuye mu gasubuye okay bagukuye. Ngaho bagukuye. Bagukuye mu bagukuye. Ariko ntagariho.
ariko urabona ko urabona ko ikaritse yacu natwe ariko mana yacu turajyanye tujyanye he natwe urabona ko turamaniga rwose ara ku ngubo kiramani yakoze ikosa ryo kwicara n'abakobanye ehe gutese muri riya shono atarimo abakobanye babiri n'umugabo umwe gutese uzuko nyawe twishyira mu bagabo Baba ragushaka babu cyose cyo amaze nk'umuntu wamwe cyako ari nk'umukobwa mukundana umaze imyaka myinshi ubesha ko none wagira ngo urerekwa mwana akaba yarabwiye cyane kuva kwatangira cyangwa gupushinga gushaka n'uyu munsi gusa se pita nubwo umwerano sigeze zigora imwe n'umunsi tuzihangana ko naye ndabona ifoto nk'iri ya mbera da cyane intwerero no muzazitanga ngaho hisoka ku ifoto eh uyu munsi umwerano neza twe twambaye agatimba Nikoti. Ahubwo mwagakuhemo mwagakuze. Urasetsa. Shaka. Ako kitwicaye neza kabisa. Ni. Irega ndagukunda bro. Yeba. Bisa niki. Mwagomba kureba ikintu eh. Yego nicaye neza byata. Telefone yangire ngo mfate karaga sina. Kibigukorera. Noneho nyambo ukunda abahindukira kureba ko ari sawa mane. Ubuze ndi kureba ndi kureba wowe. Urabona ateri sawa? Ufite view mbi mu buzima. Ngomba kujya mu batazanya ngo nabona ari impari. Nibyo. Ibi bintu bipa. Nawe urishyiramo? Nkajyamo. Nushyiremo na Peter nawe ajye. Ikiganiro cyanyu kuko ikintu nyikundira bo bagira ntago ari ikiganiro. Eh, tuba turi mu rugo. Ba muri mu rugo kabisa. Eh, tuba turi mu rugo. Ni ikibazo ni boss. Eh, nagabyeje. Uyu mutima se gukomeye. Eh, uyu raza koro. Yesu ariko azubundi kugukunda buriya ntibisaba umutima ukomeye titi yewe gukunda nyambo ntibisaba umutima ukomeye nge nakintu nago byansabye umutima ukomeye umuntu bisaba umutima ukomeye so kare ufite ikindi kintu nyine ubundi buryo mubonamo kandi nge mubona gutya nyine nkuko abandi bamubona kumukunda mbese ntibyagusabye umutima ukomeye kumukunda mu bihe buryo ikibazo ngisubije inyuma kandi wamaze kugisubiza Iki kibazo se? Uti mbeze ngewe ntago byigeze wicya. Uryangonda munyine ntago byamwe. Ntago byangoye. Nuburyo nabagukundamo. Eh? Nuburyo nabagukunda. Cyane. Eh, ahangaho. Nge mabona bisa mu mutima ukomeye. Kubera. Kubera iki? Nge ndi igisasa. Umwana mwiza gutyo bo bahungu ntago bo. Baba bamwiruka nko ari benshi titi. Eh, byashoboka. None ubwo rwahangana nabyo gute? Hazabera Messi. Nabibaza, nabibaza shiriwe. Uzigiye murabimbarize iki? Yamusugira she. Eh, waruzi ko ndi single. The best na Sheri. Ari kombe gaba. Naye ngomba gushaka kwishyira inzu nka shaka gukoresha inzara ngo fashaka no gukoresha ibiki. Oya wenda bya kwishyura n'ikorera. Biri ari ikorera. Nuko wenda inzu hari service wawe yigereranyije nayo n'urugero. Data ufite na Sheri. Igo mfite boyfriend. Eh, none ufite na boyfriend. Ukagera na best. Betiti niwe besti. Titi ni best friending hagira na boyfriend. Wewe wita amazina yose rutwe, matwi. Ibintu byose. Cyane. Wewe rutwe tugende. Kandi bitra nabi kugiye ushize hafi. Ti barutwe ndabagutuye. No kuvuga ngo ngo boyfriend wawe. Niba tari Titi Brown. Amenye ko ameze nk'umusekirite urinze banye. Banye. Kubera iki? Baba yimo urabireba ariko ntacyo yakora. Kubera iki se? Sekira. Ariko sekira ubundi wowe ni wowe mugabo turimo. Sibyo ra? Nibyo. Ibyo ntabwo tubigaruka. Wowe mugabo turimo. Titi Brown wa mugira inama kuva mu bintu bya best. Akaba yaba fiance. Biriya bintu babiha umugisha. Wiyegereza akamikoro. Na okay. Na mugira inama ntabwo yava mu byo by'ubest bwiwe. Ngo bwiwe. Ya sinzi niba ufite girlfriend nawe. Cyane. Okay. Arimo aranareba kino kiganiro. Anakirimo nawe. Nyambo nawe afite boyfriend. So rero best bwabo bwagumaho. Mwakazashakwa n'undi nawe akazashaka. Ariko ubundi ikindi nanone nibajije nubwo ndi umunyamakuru kuki ubu best bwanyu tubujyana mu gushaka no gushaka kuki tubuze ahubwo icyo kibazo wakinsubije iki kibazo kinsubije nuko kubera ko tuba tubona muberanye n'ubundi aba best bagomba iki nuko tuba tubona mutaberanye nk'aba best oya buriya ubonye girlfriend we nibwo wabona ko babiranye none ntarabona ubonye niyo mpamvu atanaberanye
Kuki ya mwene na mwene wa mwene ya mwene. Kwa sheri ba chuti ya kwa kusubizi siku ndu vina ya mwezesi. Amoza ni ano mjitondu mgaandi chile ngo hey. Ni mwene kutere nikitama peri mbire chiko cha peri mbire. Ha, neza chan. Shao zugenji. Uri izi none u. Oya. Wanyama kuruwanu wabazi. Musa aruzi. Uri izi kwa Musa aruzi. Naro mkano Musa aruzi. Na hundi se kila mani. Besti se wajawaza na kuri shuti. Oh ya wajawaza. Ese ko mora hagira ngo ntubyice. Kabigirisha. Mwanza niye keke. Ngwe cyane ni sese buri kanya. Gahore kanya sese. Sese turebe. No guseka kwera ko arimo kuronka. No ese kira oy wa kwicimitera mbere ry'ababeshi. Bose ni nshuti zanje kandi aho leo mwari nshuti yundi nayo muri nshuti nyeka ko bitakuza kubishimira eh barabizi ko bashigikiye mu nshuti bwabo barabizi ko ushigikiye inkundo zabo zo ku ruhande nyamba afite sheri ni afite sheri kandi bose urabaze wa nyamba ndamuzi watete nago muzi ku nyamba ngumba ngomba kuba muzi nk'umuntu duhorana buri munsi so rero nta kuntu nabishimira ugomba kubishimira none sinzi impamvu mpise mbona Titi Brown ntago yari yambaye ameze neza mu bukwe bwawe kuri dance moves ziteye ubwoba sinzi impamvu igitekerezo ndi kubona ari nk'icyanyamba gute ushatse kuvuga ntago tubanuye ari wamuha igitekerezo nyine cyo kujya ngo cyo kuzanamo ngo Titi Brown ngo akwambarire oya ahubwo ari wowe wahaye igitekerezo kiramani cy'ukuntu yazashyiraho abaniga bazi kubyina no apana kuvuga amazina yabo nese ubu abantu bose bari barimo ari abamwambariye n'ababyinyi bose ariko se wabigeze mu gitekerezo no kuraka kamani yarateguye nta muntu ugeze mu gitekerezo nta muntu ugeze mu gitekerezo nta muntu ugeze mu gitekerezo aya kira navuze nta muntu ugeze mu gitekerezo icyo kurya no kunywa ni nge wabigusabye kukijyana ko washyiramo icyo kurya no kunywa ni nge wakugiye kukijyanye n'ubukwe bwanjye igitekerezo bamaye ni ikihera icyo kutatwicisha inzara icyo ni oya ibitekerezo bama ibitekerezo barimo barama ni nashaka ibintu birenze bakabigabanya nicyo gitekerezo buriya tubona bari banagabanyije biriya twabonye bari bagabanyije cy'abantu nk'abo ngabo duhora duhura nabo mu kabari hari umusore uburinze amafaranga y'umukire ngubu yabakumugurira yibagurira abo ngabo ni bo bagirimo ukavuga uti se mara amafaranga ko atari ayawe niba ataragura bakubata yagura abantu nk'abo n'ugihura nabo nyambo nge se ko nayo njya mu kabari nahurira ari nawe aya uriyo tajya no mu kabari k'icyayi se nize ku buryo umuntu wagenda ukabura nayo icyayi abantu bagura ntekereza ko bagura ntago aba yayabuze yes cyabiye horera hari nge njya mu kabari k'icyayi njya mu kabari byo nabyo nzi kabisa narababonye muri mu bwato mugiye mu kabari mwebwe ese karanakabari niki muza mbere nciyaga gisiga gihinduka kabari ze mumbarize ahubwo bwa bwato barabatubonye ni mu kabari barabamye ku kibuye se nibwo arimo akabari baramwe burenze urugero ugago nzuri utare utare na rugo ruratingiwe ari verisiyo yo mu Rwanda ya Titanic ahubwo ko mutari muri cyo Jacques na Rosa mwari ntabwo zira boro nyine urumva niyo mpamvu twanahuje ntabwo nyine ibintu by'impfuyo hasi le mu bikora roki ntabwo tujye tujya mu bintu niyo mpamvu mwana wuje ariko titisha ntabwo uzi gutwika inzu ngo uhishe n'umwana niyo mpamvu twanahuje nyine tukaba inshuti hanyuma ibyo by'imyotsi uri kuvuga n'ibyinshi niki inzu niki umwotsi ni uko nyine uvuga ko mwahuje twarahuje nyine umwotsi ni uko mwahuje gute gushya gute gushya nyine se ari nduha twitse ubese No no baba fitu kunu atajye muri kintu nasubiza. Umwese yarafite. Babuna bora. Eh, abagomba. Eh, ni gari kan kubwire. Buriya kugira ngo winshuti n'umuntu
nuko hari ibyo utahuriyeho na babo nahuriyeho na runaka niba babo anshaka kambere inshuti ariko akabarara mu kabari gutya na gutya ariko n'urugero batangaza mu rugari rero kuvuga ibintu biri true story ntaga ari sawa uri kumva roza mu mwangira iki Semari kini ikiganiro ziko matara nambaza city key brown wowe wabyinye muri cyo babo nkomeze ako murambaza ngira nkomeze kandi twara bibo dore wabyinye no muhindi ndirimba zana n'abantu moromit kandi kera ako ati turabyina ruze kubimba oyi nabyina abyina gira se pare kazi kanje this way niba kubaze byo wa ariko se kuri ya tumubona mu ndirimba byina no mu buzima busanzwe ni abafite umwete kuriya nako nabaga byo uriya muha uriya muha usanzwe bari kubyina oya nyine uriya muha atabafite ubana ari kubyina na repetition uriya muha atabafite ari kubyina niyo bana afite mu bindi bintu ibihese ibindi mu buzima busanzwe nyina ko ari Shaba bo yabara setari n'umuhate abafite cyangwa ijuru zari bona Kristo cyanjye nageze yo nakose cyangwa bagumisha aho gicyo wasanga bimbisha ibindi bintu none se ngewe igiye duhura naga bari kubyina oya n'umuhate abafite ari kubyina niwe abafite ari kunyina ari kugenda agira umuhate mu kazi kiwe mu bintu byose mu bintu byose bica ari ku ni byo ashinzwe cyangwa ni ikinibwe cyane ashinzwe ikinibwe ku ndirimbo ashinzwe wabona gihimbira ku maririmbo cyukabyikagira performance ari bikaje kandi bihano bisaba se kwa performing tubwire ngo mwe mumbwire muri kumbaza ngo murasetsa ariko uyu umukozi ku murimo n'Imana yishimira cyane cyane niwe Imana yemera uziko ari bwo bwa mbere ubu nawe utari hano buri gukoresha ibiganiro Ndeba nanjye nk'umuhate mafite. Uyu aya kugera mu muhate ufite hano na handi ufite. Nibyo. Cyibesto. Iye bari bananeza cyane. Muzi cyabanye gute. Ari we. Ako kira mani fresh man ubutanu ugaruka. Kira mani none rero kuna bareba mani. Uzazane n'umugore wawe nawe. Urabona ukuntu bice. Azazane n'umugore wawe nawe si n'umugabo wanje. Yegura. Seka batari ku. Oya mu best wawe nako. Umugore wawe nako ari best friend wawe se? Umugore wawe. Eh sinje nshuti yawe cyane. Cyane. Nibyo. Usumba atari best nako. None se wamwemerera kugira umugabo w'umu best friend. Wamwemerera kugira best friend w'umujama? Oya. Nyuma y'ibyo wabonye. Ntabwo wabyemera. Niki cyaguhabuye? Ego washaka. Nyuma y'ibyo nabyo nzi. Ariko si Eh, utuwe kizivya bona. Ariko nago ya buri nshuti ziyo ko biri kose. Ariko staraba best. Ukaba sutabize ko n'umuntu ubishidikanyije. Best friend ni kuvuga ngo abari nshuti rutizindi. Kandi muri wese hano mu buzima gira umuntu nshuti abitse amabanga, nshuti yivamo kurusha abandi bose. So rero sinco no bango nago namwemerera kandi undasanzwe abafite benshi. Utabaze. Ahubwo njye akantu nashobora kwemeranyaho n'ubundi ndari kumva nuko abumwe. Nese ko bahari wababajije? Wa bakamubajije numva karanje. Aragakwebye. Ngo best friend arundi wagira ngo nawe. Oya wa ntabwo navuze ko utamugira wa. Eh, uyavuze ko atamugira? Oya. Ngabaje ngo navuze ko atamugira. Wewe wayambaje ngo mfite umwe aramba ariko kumugiraho kugira undi namugira. Namugira, namugira. Yego. Okay, bisaba iki? Kugira bituruka kuri capacity yawe. Eh, nanone. Capacity iki? Capacity umuntu abafite. Nize ndi memory card. Kandi none ko ngire buriya, buriya zo mfite bwo kwagira. Buriya yo business iri kugenda neza ufungura n'amashami. Eh. Yikitse. Ubu ngubu bu best friend ibaze kuntu nezera ufite best friend umwe. Ibaze wongiye ho Peter. Oya. Kongera ho Bob. Ukongera ho Bob. Nago yabakiri best friend aba bad best. Aba agiye mu Peter. Nge wese cyangwa. Nako bakwizera. Eh? Reka ntibakanyizera. Wowe uzi ibyo Derira yakoreye ntuza. Bakumbaza ngo wewe bizera se wageze kuki. Yada. Kamara yanjye. None se babu we na best ugira? Njye ntawe ngira. Njye mikino ntawe nyamikino. Ya, arahari mu na muntu ubura best. Na mu ubwo warambeshye. Oya arimo arashaka. Wa undi ntabwo ari best friend? Eh, yari iki? Yari nkamwe unyuze mu mume. Yari best. Urumva ari tano kanagati ya best na best friend. Ngo best, ngo best. Abaduhinye. Eh. Gutwe mati. Ako nziko mu buzima umuntu atabara best friend.
Naga mabura. Jewe nari mfite nyambo nonanye akanyine se. Abuze ko atagira uwa kabiri. None se ko yavuze katagira best friend urara mu kabari. Kuri wowe best friend wawe ariko kuri we naguri. Ndikunda. Kandi kindi urara mu kabari. Kandi ntaga ko bashaka urara mu kabari. Kwa yasenge na babu turahuje ko yabanje babu. Nge na yarugero. Wowe twize mukuru. Ibaza ariko umuntu urara ucu gusa mata mu kabari wallahi. Ucundira mata mu kabari urandenze pita. Yego. Aragatahana cyangwa yasiga. Ndirimbo yego ibaze baze gufata bro. Ibaze gufata icyansi. Oya none se ntago muzika bari gucunda mata bagira gucunda. Nta byuzi. Oya. Bayo bagira gutya abana nabahehera bagira uricara bakagera ubundi kagira guri amata ucunda ubanza arayihene kuko amata bacunda guri uracunda koko ngambira ikintu bacunda bacunda barya nuko imana se nko mfite kwabuko kamwe gafite inoze ndi kugirisha oya akori kugashya nago uri gucunda bacunda buryo ni bumoso cyangwa imbere n'inyuma cyose ubwo urabona atari byo nese bacunda buryo ni bumoso cyangwa imbere n'inyuma biterwa nawe ushaka kujyana amata yawe bikabiza hose wahagejeje ariko ubwo ngubwo naramfite bacundira ubwo umuntu utunda bamwita umujye mucunze bitara kuba uratwiga weke niyo ubwo hagati yawe na Tite umucunze mwiza ninde nta n'umucunda ntimunywa amata Ha tunywa inshyushyu nago tunywa amacunda. Yabashyushye koko. Abashyushye. Inshyushyu. Ni n'ubundi mamba ari inshyushyu nuko izishyushye. Ndarasha! Ariko bana! Ni muraba rezi! Ni sawa cyane. Harya kirama, ubu ngubu bakure. Ufize filime? Duhuka Big Mind, nta yindi urongeraho. Ni yorisha. Ariko nawe uri ndi surprise yako. Nuko narugiye gusubiza witonde. Uramukinisha. Ego niyo jambo hirya. Amana bana amasina babitwa abasekeje. Niyo nagiye kumva numva papa cyangwa yagira ikibazo na ishuri. Kuri Instagram tavuga ngo wese mana. Mwanya ni yori ni gu. Ndire rata. Ah nunguye pe. Anyway, mfite my heart. Ngagira nka big mind. Ni zongizo ndetse na the prisoner. Eh the prisoner niyo yawe. Are meruri. Uri akunda the prisoner. Ni zo prisoner niyo nongeyeho n'amahirwe abantu barayishimiye no ku bantu batayibonye bagire nuko twayibimye ahubwo nsabi yakoze impanuka mani bidufashijemo yakira vuba tukonya tugasubira mu ishyamba tukabageza ibyabo ese wa mugani nsabi yakoze impanuka nabijeho bije ubu ngubu bari koroherwa cyane se cyangwa biri ku byari bije ntabwo biri grave kuko turi no gukina ariko nsabi we biragoye Ntsabi yarangiritse cyane. Yarakomeza cyane. Akaguru. Hari akaguru n'isura. Mani korohereze Ntsabi we. Naboneka rero tuzongera tuyibahereze. Ariko izindi zo zire gusohoka nta kibazo. Ndetse nakuntu mwakinamo n'ubundi mukamurwaza muri filime sinye numva ngo bamwe muranabica. Ubu niyo ari kandi na kose niyo ari mushaka Ne biri serious ari filime bashira mu rwagati bavuga ngo yapfuye cyangwa bamufunga ubwo ni icyo kintu wasabira Ntsabi oya mu murwaze muri filime yinarware wenda oya ira filime tuyikorera mu ishyamba kuva saa mbiri kugeza saa kumi n'ibiri z'umugoroba rero umuntu urwaye nta hantu tuba dufite twicara tuba duhagaze twirukanka yewe ni ukwirukanka gusa noneho izindi zizakurikiraho zirimo axios zirimo igipfunsi amasasu byuma rero Ntsabi ntabwo wamugurukana kabiri kuko twakwirukanka bya nyabyo nimba ari ukwirukanka nimba ari umugeri urya bya nyabyo ntabwo uri wamugurukana ngo mukubite umugeri anarwaye nta mbaraga afite yaratakaje n'amaraso ngo muzashutinge icyo gihe ahita aryama aho ngaho mukajya kumuvuza nimushutinge mfite rero ko mba mutegereje akabanza agakira mukamuzana ameze neza bavuga abakunzi bayo n'ibihangano ya n'ubundi se shani yori akuzi biriya bintu ujye ubigabanya bitazakubaho
Bijye biguma ari filime ari yo azabikina muri filime bigasubuka mu buzima busanzwe bya. Ndaza gushaka dupfiki man. Dupfiki ko numva ushaka kunyicira filime. Kare. Nawe ni rwose. Ah Titi Brown. Number one dancer. Kuri TikTok ni ifite sound zinyinshi. Cyane ibumbi jana. Ahariende bakoze shaye twa Morometo. Iriya nayo yinyiraje. Ah, iriya kandi nayo ni wowe wakoze choreography. Ah, iriya ndirimbira renze. Cyane. Ese titi ntago umuntu uramukubita nka choreography ukabona umusaruro utanze. Kogo guki? Choreographer. Ntabwo uri umukoreografa? Choreographer. Choreographer ariko rekritema za hano murazizi ni mukurakari nibyo ni tuguri ntabwo uraherereza umuntu indi imbyino ye sibyo umusaruro muhaye ukora nayo wahina amafaranga yakwishyuye yego urugero ntabwo ruri kure urugero ntabwo ruri kure yamaye amafaranga make ya pitawe agomba kuma yandi ariko ibintu jugumira yakoze nagomba kwicara uzangaye gutinda ntuzangaye guhera nzagutamo peko wa lie wakoze ibintu bikomeye cyane ndabizi azuze kujugumira Peter arabajugumiza naze kujugumira gute ushase kumubajije uzubwe ndiribanjye urashaka kuyinyema uzi kujugumiza abandi batazi kujugumira naze Peter waranyuzwe basi boss wanjye cha warahatwitse n'ukuri kw'Imana aho ni sa ubundi yo boss yishye warahatwitse titi ubundi nta n'amafaranga nakeneye bira bintu wakoze birarenze ko nta giciro cyabyo umuntu yabona Land Rover nta giciro cyabyo Land Rover hari no kureba ubu ngubu Land Rover ubu ngubu ikintu gihari nyine nawe nyine barakoze kuma amahirwe yo gukorana nawe nyine tu kuko nyine mu Rwanda se suzi ko hari ababyinnyi benshi ariko nyine kuba nyine warangira icyizere nyine kuko nyine nayo ndirimba nakoze nyine nyuma yuko nyine mvuye muri za ball nyine si byose kandi nararunshinze kandi ndonshinga neza so rero na hari n'indi ndirimbo ya sosi nayo na choreography nziza n'ingabo na Kenny Soul bagende bayirebe nyine tu n'indi ifite amashusho meza ariko amashya agezweho nayo numvisha irimo amashya eh amashya agezweho ari n'indi ya crisis irimo amashya nayo bayitegure ariko yo nayo cyarwanda impamvu rero ni bya bintu element abatubwira bya iki bya afro gakako bona inyo bintu baba barimo mfite umugore mutereta umugore umwe bwa ndi gusoma comments z'abantu live kugira ngo n'abantu babaye uko yarari busy cyane twishimiye cyane yego cyane kabisa none hari witwa Moses ari kuvuga ati nyambo turakundana kubi cyane hari uwo nabonye wanditse ngo ni umurandi road ngo Titi Brown na nyambo bazagenda bahinzwe kubamo ngaho y'ubuntu se nadukorere n'ubukorere kugira ngo tuyibanemo yubakira imizi ishingira n'imirizo yayo koko mubwire ngo tuzajya Titi ntuhise ugira ubwoba bwo Murandi Road Murandi Road arategura koko uzi ko ubitekereje ko ukajya kure msinjya kure msimbona nyine n'abanye na nyambo ikintu byabimeze tu byabimeze bite urumva nyine byaba ari byiza n'use Philippe Tani yakubwiye nyine ko nyine urumva ko abyifuza bikubwire kuri cha Titi bizabagora none hari umuntu wanditse ati cyakora Imana ikunda ababyinnyi kabisa abonye Kiramana akora repetition ukora Kiramana yankubise umuhenga mu w'ikibunaabonye ukuntu yakase umuntu uri kubenura wapi niwibwe ntabwo ari wowe niwibwe kandi noneho nawe ntiyarepesa ni mudu irasi mudu Kirama kuko ibintu umuntu yarepesa uhise ubibona ni freestyle nyamba ashobora kuba ari mwiza cyane nese wako babu wangu ni ukuvuze ashobora kuba ari mwiza cyane kuba ari mwiza byo ntabwo tubigarukaho uzi ko abantu bose baba bari kuvuga ngo Titi waratomboye Titi y'amahirwe ngo usenge Imana ivuga yaba ni ikiragi ariko kuki atari nyambo watomboye igisore kivuniga kivunagurika kuriya abasore bari kubivuga nasubira ngo bavuge wari gukomanga uwakabivuze ubu ngubu ari kwimwera champagne
ntago rero ntago bishoboka. What? Ariko uhakabivuze. Ariko ntago mwahendanye, sibyo? Umbase. Nise mu besta nyabaho guhendana no kubisha. Ntago ibyo babireba. Abaye hari umuntu uhabyinshi undi agatanga bishese. Bitanga ikise. Mu bushuti. Nta munza ndo bakuba best friend. Wapi? Niyo mpamvu ntawe ngira sinzi uko bikora umugani. Sinzi uko bikora. Niyo mpamvu yitwa besto nyine kuko ni best ya, you know. She's best. Niye mpano Titi Brown amaze kuguha ikagushimisha kuruta izindi? Niye mpano Titi Brown amaze kuguha ikagushimisha kurusha izindi? Ubucuti. Ubucuti. Mana. Ese kuwanditse ngo bamufite babyumva bakumva iki? Ubucuti nyine, ubwo bucuti bwanjye nabo. Uburyo nyine ari umuntu mwiza w'ingirakamaro mu buzima bwawe. Agahungu kigeze kugutwikiraho kagera. Yeah, kwanza karahiye. None se ko tura afite indirimbo nshyashya? Oya, indirimbo nshyashya afite. Yasize ayamase. Ntagikora. Ariko bigeze kubona posting abo kuri TikTok indirimbo ye bashobora kubihara bwo mwebwe mudashaka kuyumva tu. Ba papura bazi. Nise biri serious yaba yaragize. Nabyo nzi pe ntago mbizi n'ukuri. Ariko umuntu umwe wayakora. Ziko mukoje ukarakara n'ize biti. Yee! Famiye! Musubize. None se mumbajije gute muramwe ngo ngo yagutwikiye yanwe icyo nyine byararangiye. Nise menya mvuga iki kindi kuri we. Yo ntago nari mara icyo gihe. Se ko araka. Eh, nicyo yitwaje. Ganyumvira. Yitwaje kutaruhari datona busanze. Kubirakariyemo nyambo ngo kugubanza ngo karahiye. Cyako ruzika ibyo birutse abyumvira. Nyine gushya no kuba nyine ni indirimbo igashya naga ari umuntu. Yego para kuvuga ngo we yarahiye. Ukora indirimbo wese ashyuti. Yashya nitubimenye. Yegora. Nimba gashaka kuhita musora inkuru ivuga ngo nyambara bavuze ngo yarahiye umuntu yarahiye. Yaba yanavuga umuntu ntavuge ka. Nakaririmbo nyine cyangwa se indirimbo. Aragura we aragura gusa. Aha. Ese we besto wawe musuzanya. Mwege mufite uko musuzanya. Nyambo kuri aniversaire yawe kuri ya mbere wakiriye umwanya. Ikwifuriza aniversaire. Kuri aniversaire yawe. Kuri ya mbere y'umuntu cyangwa umuntu wa mbere wakwifurije aniversaire ni nde? Besto. Yaraguhamagaye cyangwa mwari muri kumwe? Yaramamagaye. Kandi uvuze call bro ndamubwiye call cyangwa message cyangwa abana ari kumwe oye mwe nabyo bavuze nabyo ariko yaramamagaye uwo ni ndoyi kuri wowe kwiza saa sita zije ni ndoyi kuri gera bari ashobora kuba bagiye gusenga muri four square ni papa wanjye eh papa wowe wakwifurije anniversaire bwa mbere wowe ivuze waba nabyibuka wowe papa wowe ni uko navutse ubwo bitaje tekereza nk'iyo umuntu wo muri family baba mpamaga ngira ngo ibitoki kirabira aho papa wanjye warahinze aho gese ubwo papa wanjye wazigiye navukiye wenda mama yabyibuka papa akabyibuka byibukijwe na mama sha bro papa wararenze papa wararenze arategu papa wararenze kira ibaze ko yatanze mama wawe namara nibyo yamvise ni sawa cyane manzi kwibwirira ati yandirimbo yayo nshyashya yitwa ngo iki yandirimbo yayo n'akamikoro wagakubise hasi yo ariko se manzi iyo ngira akora nta kibazo manzi ya mwiza niko manzi yandirimbo yarya yitwa ngo yitwa urwibu yitwa kuganje yitwa kuganje koko kuganje kuganje eh bivuga iki ubwo nyine umusobanuro bwabyo na najeje kugira ngo byandike nyine mu ijambo rimwe ariko ni ko uganje nyine umuntu wari utangaye atangaye nyine uburyo Imana iganje mu bintu byose nyine ngiye nayo ndi kwibaza ngo Imana kuganje so mu bikorwa byacu bya buri munsi mu byo tuvuga mu birimwa byose kuko buriya Imana igiye ku blessing umuntu ikoresha ibyo yaremye ntabwo izavuga ati ndakuri ikintu mu kiye kize giteki blessing umuntu oya ahubwo kuko Imana iganje mu bintu byose izari kuri bya bindi yaremye iganjemo ari byo iheraho iku blessing ya ni nuko yasobanuye kuganje aho ni fresh harya keke bayinywesha iki bayirisha iki cyangwa icyayi champagne isembuye cyangwa adasembuye Tego no Laura inywa champagne?
itarimo na narko itarimo alcohol itarimo alcohol ubwo nta kibazo ngiye kubabaza ikibazo ugitsinda ubwo ndayimugurira sibyo ra wowe urashaka isembe mwe mwe murafatanya kubera ko muri aba best murafatanya rega wafata n'isembe ukayigurisha kiramana arakora arakora sibyo umuntu ugisubiza akagishobora niwe ndayigurira ntago njya kure urabona uriya mwana mushiki wanjye afite nk'imyaka ingahe nyine niba uri buzina ahubwo se bitorera kuri kiramana njewe ukundi kumubona precise direct cyangwa hagati oya precise se reka next meeting basi estimation nange muri engine y'imyaka 3 oya niyo habura uwo rimwe cyangwa kabiri ntarivi nta kibazo rwose 21 numwe cyane 2 cyangwa 2 mwebwe 22 ntabwo turi kuvuga bakiyo ukakivuga naho igisubizo nge ndabona ni 22 titi nawe ni kubibona cyane ongera useke turebe wema araseka ndabona imyaka iriyongera waraseka imyaka iriyongera ku buryo inseko yahita yongera imyaka none se iyo adasetse uri kubona ningahe yasa uri kubona ningahe oh my lord I wonder ngira tubwire ntacyo asetse ubona niyo adasetse wasanga uri kubona bikora ari guseka nkabona bagize 22 noneho yakikaruma nkabona afite 22 ntabwo afite n'umuteka mitwe yanze kugira uruhande abagamiraho naho nyine 22 hari uwabikoze muri bo niwe My lord. Oya, titi suka yabikoze. My lord. Aba yabikoze. Ese? Dore uyu ni ufite. Oya, navuge, navuge. Ninde uyu yavuze 22, sibyo? Uri yavuze 22. Uya vuga 22. Mhm. Je nawe. Nge navuze imyaka. Navuze 21 na 22. None se. Oya nyiri imyaka aravuze ngo ni nge watsinze. None se why complaining? Just give me my champagne. Ariko se wowe champagne muri tuza ringa. 22. You need 22 20? Oa. Ah. Ah. Ba bino bino muri ko. Birwanira mu. Asa mensa na jama yuko shaka kukureba sha. Oya, ndiye wewe, ndiye 20. Eh, ufite 20? Bret, after 20, after 21. Ariko nubundi ntacyo bitwaye kuko wowe nuyitwara nubundi muri isaha. Nubundi muramuyitwaye. Okay. Mereza ni 20. Bakugende isosi. Bakugende ikimina nanyu nubundi. Ngo yani tuvano turacana tuyigure ngiguhe. Ase wa mama franga je kuyigurira. Aho mu nyumvire. Oya ntuvu ayamere mu kiganiro Peter ndamuzi. Unziwiki. Peter uyamere hano? Kuko turenze hano. Abo wagiye ubeshya bamaze kugwa serivisi zabo. Nese zose niko zigura. Eh, bitanu se ni benshi. Abo yagiye abeshya bamaze kumuha serivisi zabo ni benshi. Peter yambi. Bitanu. Amafaranga. Apana bitanu champagne sigura bitanu. Kandi twavuze n'izitarimo na alcohol noneho. None se zigura ayo mafaranga? Ego. Koma kiye se cyo wacyo. Nakumo cyabara amazi kidafasha. None se nanga. Oya ntacyo reka tumaze nanga. Hanyuma wumva kuri buguri yangahe. Kandi ariyo mpamvu mvuge ngo ndakujyana nyikugurire. Ndanyumvira. Oya biterwa n'iyo umuntu anywa ni. Ese niba nkuya 50. Byari ndumuna fitse n'ibituriko. Natwe dukeneye guturitsa bro. Tukabona ngo si de champagne. Hari n'ibintu batereka imbere byenda kurangira nyine hano ruguru muri promotion. Kirakwica ndagako. Kirakwica kirya ndi bukugurire. Iyo ushaka kukugurira. Unese urangurira ibyo nanywa ugomba kungurira nge ibyongo. Ariko byemere ntacyo tukufaho. Ariko kutanyize imana. Ayigure. Nari. Sha Peter, wallahi nazagaruka hano mu kiganiro nkabivuga. Yego kukwirebera tugikora ikiganiro. Ku cyumweru ra. Ndi umuhanga. Wowe nako nge uyikarumaga nkabona veni. Nkabona imyaka ye nyine. Seka ikaita yiyongera. Nose nabikoze. Ubundi mwabikoze mwese ni sikose. Nacyo nubundi iragiwanye. Si famiye. Kira. Yo. Mu muheka akaboro bakuramo. Ndiye. Uriya ari musiye.
Ako nacho rekora vumbye. Na nacho nacho. Titi umaze kugira indirimbo indirimbo ya. Ariko Peter ariko babanze bambaza. Yirika bambara tamaze. Ako indirimbo yuri ya mwana nayo mani nayo. Atayiririmba nayivuge. Umaze kugira mu ndirimbo nyinshi, sibyo? Umaze kugira mu ndirimbo nyinshi. Yego. Hari miyo nahereho niyo mperuka. Indirimbo ya mbere ya Peter ninge nayibyininye mu baranje batabanampfunga. Indirimbo ya mbere ya Peter yize. Indirimbo ya mbere ya Peter yize. Iyo ngiye namenye. Ahubwo wicunge ni wabyinnyemo dore dore. Oya, iyo Peter ntabwo bamfunze byo kunjyana nyine baradufashe. Baradufashe ngo twishe amabwiriza ya COVID. Yoshye nyakubika none bamufasha. Eh? Ah, yahise yigarura. Ntabwo yari ahari ko Yesu aza nk'umuntu nka boss wacu. Ibaze ku mwe. Se turabubishize hanze byose. Ntabwo twatse nk'umubaza. Peter niwe muntu wa mbere nabonye bafunga abantu be adahari akaza akavugana ingiye ngo makwandi kumwe n'abantu banje nawe akahita yambara gahunda. Akahita yicara cyane. Ubuze miringa najyaga nkubona sha. Yajyaga babesha se ngo nacyabaye. Ngo ni ibikomo yambaye. Se titi wewe ukucyubesha uragira ngo wongere bagufunge. Ariko rekana. Ni wimahamura. Tugera. Indirimbo zose umaze kubyinamo. Ibyo byose hari nk'indirimbo eshatu uvuga uti zino ndirimbo kabisa. Zangiza umuntu wa danje ariko zakonje ikinyafu amata urumva n'ubushyuhe ikinyafu amata n'ubushyuhe jugumira n'irimo oya nyine oya byose se kwari we uvuze ikiza za kera ko babu nabyinnye nabyinnyemo n'ese ubujugumiro cyari kwibyinamo ariko wa munganya oya ariko zose niwe oya izi umuntu nyine indirimbo zangize kuko jugumira nubundi ikukomeza isasira nyine ibyo mfite ibyo nagezeho si byose ariko izo ndirimbo kabiza nizo ndirimbo ariko cyangwa mwarakibyinnye baragikubise hamwe n'uriya mukobwa zikomise mitekereza mukesha se si wowe ngo ni ari bora yatanje kirya none se mu bahanzi bose umaze kubyinira ninde muhanzi ubona kwigisha kubyina bidashoboka niyo wagira gute ngewe ako nako ndu mu DJ se bakubajije abahanzi n'aba DJ oya nawe nuka jewe editing bibazo babu ariko niyo wajya mu DJ Philip itanamwetse challenge arayikora kandi kuri tele n'uzafite ubwoba kandi nabyigiye kuri tele ako kanya n'ese ko yewe nakizera ibivide yawo ariko se ko yewe yari script yange y'ikiganiro uhora ishaka DJ Pius Yeah, I want mega payas. Payas, is gonna go make a quick. Yarabji Shabri creep to carry Chiram. Payas, Aravuna. Beg up DJ Payas. How you music could be in a way? Music could be in a Nicrisis. Nimovichar. Eh, Rani, wouldn't me to Nicrisis dance, and I'm gonna say in this in a video dance. Eh, Crisisi, Kadem. Ariko izi kabisa aragenda neza muri dance. Cyane. Ibyo byose hari abantu babyina n'abagina mu ndirimbo hari ukundi kuno bagufata. Benshi yo tuganire bavuga yuko uri pioneer wabo. Ari we barebeyeho bagufata nk'umuntu usanzwe mu byerekeye no kubyina. Ibanga ni irihe kugira ngo ufate kubyina ubishyire ku rwego rwo kuba byabakazi bakakwishyura ugasanga abantu bari kukurwanira. Discipline. Muri rusange ni icyo. Kuko ifite discipline nyine iyo mwinzoga uzinywa mu rugero ukamenya aho garukira ifite discipline umenya ukuntu bitwara muri societe kuko buriya hari ukuntu ushobora kuba ufite impano ariko kaburi ibiri hanyine ujagaraye you know n'undi ntago umuntu yagukoreshe kuko nimba Peter twarakoranye kera before njya muri bira bibazo n'undi nagaruka kongera kangi icyo kizere nuko hari uko tuba twarakoranye ndabisha Peter iyo tuba twarakoranye nkabivanga n'amayoga nkabivanga n'ubwenserie ntago nyine yari kongera kunyizera urumva so ngiye ni cyo ngicyo cyamfashije nta kindi no muri discipline habamo nyine kubaha ibyo ukora kandi ntabwo ndi kuvuga ibintu biri seringa abantu bakomeza banyera akazi umve ko ndi umwana mwiza wowe ukabivangamo papa nanjye nagiye kugushyigikira titegera discipline idasanzwe kuko njye indirimbo ya mbere nabonye wakozemo sinzi nimba ubyibuka icyo gitwaraye no mu rugo iwanjye tuye editinga ya papa cyangwe kandi ni ya kera ya mbere y'amata se ni imbere cyane kera ni nayo challenge yabayeho bwa mbere mu Rwanda ndahagira nubwo ari mu kintu turabimenye kumbe mbere yo kuza muri ibintu bare editing ari mu kabari ko nyambo none se ntago bara ngira mu rugo maryama ku manywa
Bega ibintu byiza jambo ry'Imana iravuga ngo nimugende mwigishe amahanga abemera muzaba batiza twakire neza ijambo ry'Imana turishimiye Imana aka kanya nyambo Imana igufiteho umugambi witeka yifuje kukugirira neza kuri uyu mugoroba Niwe wemera Imana azamura ikiganza cyawe gurya. Kuhigimye. Tituze kunywa mu mavuta. Ibwa bantu. Biri kuvuga nta kibazo biri kuvuga. Ko ni nari kwiyumva njyewe. Eh bagushyiriremo ariko buri abantu. Ushyiremo akareture.
ibintu bya stage bizagukora Nari ngiye kuvuga ni bwa bantu zibahanuriye mama Safa. Nawe ndabona uri gukora nawe. Umubwireze ko abonye umugabo aramufite. Nibyo uri kumumanikisha amaboko se. Nibisa. Urabyanze? Ndabyanze. Ntukaze wisanzura kuba best. Ya kuri best. Uburyo ni Imana wayifuhira. Ubwo se nimba utangiye kumanikisha akaboko ejo no kurikiza akaguru. Ako babu umva se baguha mikoro please. None se gute. Turabaza. Tite aho ndakwemeye. Atangire kukaboko. Buriya yaravuze aka hano. Yari gutambwira ati zamura nakandi. Nakandi sha. Yo bikiri bishasha. Aya ba bisto nago wajye baharara. Mondori ngo za star mu minsi yazo ya mbere. Ngo take care, ngo take care neza nawe. Ngo gori kamu cyane shiri. Take iminsi ngaho bakunye. Oya ariko nate wajya ririmba ati mwarenze ibimene by'amacupa. Ibi by'ibicuma ntabwo byo byabananira. Ntabwo byatunanira. Igicuma kira. Ibi by'ibicuma ntabwo byabananira uruko. Ibyo mwarenze byari by'amacupa. Ni fresh. Wakoze cyane turagushimiye. Wakoze kwitabira ikiganiro cyacu. Ukomeze kuryoherwa n'iminsi wizihiza mu isabukuru yawe. Y'amavuko dusurize madamu. Nabandi wasize mu rugo. Wabwirute rwose. Utekana kumeze kubana namwe. Madamu ubwire kuko wasize Peter ntacyahindutse. Ku mwanzuro ntacyirahinduka cyakomeje kwinangira. Peter yishimira gutwerera. Kandi umubwire ko twifuza kubutaha mwazaza na akatubwira ku rugendo rushya yatangiye rwo gukina filime. Madamu ubona mubaza namu. Oya Peter ntabwo azaba hari ubu. Mwebwe. Nge ntabwo nzaba mpari. Peter ntabwo azaba hari. Ubundi ari ahantu uba ugomba kujya gukora interview wizeye nyine ko ugomba kuba ufite umutima ukomeye. Uri indwanyi. Unizeye biraza kuvamo. Hano twarabyoroheje ntabwo bikiri nka kera niyo. Naje gushira niyo. Nahoze mbona n'abantu hano kuri comment kuri YouTube bavuga ngo nyamba ngazasubiza niyo ryari kamukunda. Ngo bizaba byagenze bite. Ni umuntu wabyanditse babitegereze bazabibona my heart ni ya mbere baza nyambo ngo azasubiza niyo ariko amukunda byagenze gute abantu bategereje bihangane gato ari umuntu wabyegereje umutima nyambo utazakora ikosa ryo gukunda Titi Brown uzikundire tsabi nabyo ntacyo byaba bitwaye ngo tsabi ngo uzikundire tsabi bese tarawumanejinga n'umutima ndagapfa nabyo ntacyo byafite Ezaje ni nyinshi cyane. Harya nyambo wowe uracyafite filime zawe n'izingahe wowe? Nawe iracyarimwe? Ni imwe ibanga nyine iyo. Niyo rakina. Ibanga. Nisaba cyane ubwo nabashaka gukorera abantu bakomeze bakande ku kazogera. Ku kazogera. Abantu bakomeze bakande ku kazogera. Mwakoze cyane rero. Ninde wagucurangiye mwana? Abantu bari bashobora kuba yacuranze neza abantu benshi bari kuvuga ngo yitwa nde? Yitwa Pianiste Pass. Pianiste Pass. Yego. Murasengana? Musengera ahantu hamwe aratwika koko Pianiste Pass kabisa turimo dusoza rero ni mudufashe dushakira izina nyambo na Titi Brown izina rimwe bahuriraho nkuko tujya tubona hari abantu bahuriye ku mazina nk'aba best ngembonye cyaba ari igitekerezo cyiza nako ni nyamibwa nako ku buryo rwose twajya tubavuga umuntu akabyumva nkuko tuzi famille KM kimenye na muyango aha urumva ko ibyo birazwe nako ibyo aba best se birahari hari nta kibazo nabyo bitangiza hari na Brangeli Brangeli murayize Angelina Jolie na Brad Pitt bakiri kumwe ubwo bitwaga Brangeli bitwaga Brangeli ubwo twereka tuwe busheri urabagase aho ubwo birakoze ni arabaga nyine agomba kugera busheri cyangwa agomba kujyana muri busheri kugera busheri yaka aga ntacyo numvise amwe biganisha ubwo ni nyati cyatinya nyati na naho bigana nyati nyati natinya
harimo n'umugati no kunyata n'umunyana no gutinyinya cyangwa rero hari ryo mwitana tayari aze kuba warakaye ariko reka abantu bari kuri YouTube bari twandikira abantu bo kuri YouTube abari ko kantu kanyuma dukora dusoze cyane ko tunabashimira namwugira igitekerezo atubwira ngo muratubwira ushaka birakunaniye ubihariye none se ko ngenza nya idea yatanzide ariko abantu bo kuri YouTube barakoze cyane badukurikiranye kuva ikiganiro gitangiye abantu igihumbi baje kugeramo hasigaye 600 niba baherize zina none 610 ba mbere reka turamo zina harya ngo dufate yo best friend bwanyu eh wa mbere yanditse ngo bajye bitwa tinya aha tinya tinyigiza amajwi abiri ko mutandika abano kuri YouTube tinya tinya ba titine na nyamba tinya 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 urashoboye Niti n'ugutinye muzazanamo n'umuntu wo gutinyisha katinya murumva akakora se mubitete Hey, mugo tinya. B&B Kigali nyabrauni. Nyabrauni. Umuntu koko bwa yabitekereje. Ndumva buranya byakora. Buranya. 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 Uwitwiwe neza Johala tinya, Chris tinya, Gary Densa tinyati. Kemosabe bite nyata. Jaja official tinya, etinya ifite amajwi menshi. Irakiza Rine tinyuka. Tubise abadambana abantu ibintu bisoma imana nje nago ngiye mutumukome nakintu kibitsa urabona TN family TN family izina niryo niryo kiravuze tinya nyamboneka nyamboneka soko bya bibiri nyamboneka neka wese arizina witwa neka Oya bwo nitinya. Kiramana arakunzwe koko. TN family. Ako mani TN family ni fresh. TN family. TN fan. TN family. TN nyine. Titi nyambo. TN. Ako mwabihina mukavuga nka farm kubera ko Titi yari umunyamuge. TN farm. Eh nabyo ni fresh. Beze bite farm. Bro se kandi cyane kugurisha kandi ni ba. Ni farm. Cyazema kigayo cyane kiba kiryoshye. Tinya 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 yana kabisa. Abano kuri YouTube. Kanya kurumva. Kanya mureme. Apana tinya. Tinya badutinya. Okay tinya tinya. Naribi. Kandi nawe tinya uko urashoboye. Where? Uryamye kuri uwe ruhande. Yewe mfite uruhande ruryamye. Ifoto y'uwakikubita na ati. Uryamye iburyo cyangwa uryamye ibumoso. Uzaruyobora Marie Martine. Ariya, uryamye iburyo cyangwa uryamye ibumoso. Ese ngiye ndi kubaza ibibazo namwe muzana ibisubizo nanjye kubaza Eba nyambuko nari kundeba ko wajya reka dutahe Peter reka dusore zanga uzaruyobora indese hagati yanyu uruki urugendo rw'ubushuti bwanyu ruyobowe n'Imana ninduyungirije ninduyungirije ubushuti bwacu nge nawe Kira ko wikije umutima. Ariko kira mari sinzi impamvu icyizere cyemo nari igihe cyo. Bisanzwe ntabwo mwikirije ibindi. Peter reka dutaye, reka dutaye. Ngira ngo reka dufate time dushimire abantu bose twabanye. Zariyora Brownie. Abantu bose twabanye kabisa dushimire abantu kuri YouTube bakomeje kudukurikira kubera yuko ni umusanzu ukomeye. YouTube channel nshyashya twafunguye indi nyuma yuko ibuze abantu 100 ngaye bose. Mwari no kuyihorera. Nakoze cyane. Ngira ngo turashimire Manzi. Ibyo shaza se ufite agati ngo mwari no kuyihorera. Sinirirwanye n'abanyeshaza. Kubera. Papa shaza na mama. Dore na shaza hano. Niba ngo ni papa shaza, mama shaza, dore shaza. Ntabwo ndi mama shaza, na shaza pe. Tumushinze kuba mama shaza cyangwa kuba papa shaza. Mugani gute mutegurira ibintu nunanyireke ko basi byagukoze hano. Nese ko bari gusoza. Okay, nawe atuguhaye umwanya agira ikintu bivugaho.
Papa, nibyo byiza tutaba turimo tuzagera ngo tware duhari ubuko twaramutse amarangamutima hari igihe abantu batayabona neza eh numbwire cyane kandi urire eh nako wese warize ase wowe uri best ese wowe ni best wowe uri ni best ndi best ngaho mubwire muri mubwire nasengande pita wari byitwa none riso nakubari bandi pita nibera mu hari muri televizora gwabona eh ariko amugani ubwenge uzikira we titi fate neza bakubwire nyene bisto akoze cyane kandi nyine nishimye nyine thank you kunzirikana iminsi yose abo agaciro ku buzima bwanjye kandi urabizi ko nkunda ndagukunda cyane ese wowe besto wawe musuzanya gute aragukunda se niba agukunda ese abikwere gute tere njye wanjye uko mba nabimweretse see the cake. See the cake. See the cake. Kira giri kintu ugira nyabo musaza kira Viola. Wakoze. Nebishaza afite nabingana katika keza. Nebishaza afite. Ugo ni mubwira gatima ndaba nanjye na best. Egora. Ni mbonye ko na best babwira. So agatima keza ushaka nakiki. Agatima keza ushaka nakiki. None se wena kuri nshuti yanjye. Nyina ariko se na si. Akoze ni best. Nese ku buryo bwako. Wakoze. Okay, okay, kamjoro. Wakoze. Ureya wa mbere yari kiravani wa kabiri ni New York bivuga. Yo. Mwakoze ndabwe kudukurikira. Turabakunda cyane. Ubutaye mari. Kwasa tutabwiye uko amafoto meza wa Ghana Didi Studio ni mu mujyi mu nyubako yo kwanda magiye muri etage ya mbere cyangwa ukabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo ni Didi Studio ugahita ubabona kabisa bafotora mu bukwe mu biriyo. Nandi yagiye atandukanye hose bakora n'ama private shoot mwabagana. Twebwe reka tuzasubire ku munsi wo kwa kabiri The Choice Live gahunda za Isibo TV zirakomeje.